Yemwe abana. Ni karibu, ni karibu. Nimukomeze, harafunguye. Okay. Cyangwa n'akayaga gahita ahari. Isi yonyine. Yego. Nari kubasura. Yego, murakoze cyane pe. Mukecuru uzi ko arimo kumubona. Ari hano, arimo mu imbere hariya. Mama Grace! Ngwino hano, tubonye abashyitsi. Yego rwose, hari umushyitsi uje kudusura ye. Ese ni Ejide? Yego. Ni Ejide rwose. Muraho neza. Amakuru? Ni meza. Ko mwatwanze? Ntabwo ari cyane. Ewe data we. Ni iminsi ibi yadufashe. Nta kibazo, ubwo ubyibutse. Yego. Amakuru se muzehe? Amakuru rwose ni meza cyane pe. Ndihuta rero. Ariko hari ikintu nabonye muri ino minsi. None se mwana wanjye, burihutishwa n'iki? Hari ahandi hantu ngiye. Hari ahantu ngiye. Nuko niciye hano. Hari ikintu cyambabaje cyane. Ndavuga reka yari yikubwiyeho, usigaye ugitekerezaho. Ariko ubanza wice inyota nubone kumbwira. Yego, murakoze ndetse ko Amashyengo yawe ntajya ashira rwose. Rwa rutoki rwawe rurakera. Cyane cyane. Pe. Urabona abana bawe babipfa. Iyi ni inkasha rwose sha. Yewe. Mama. Nayivanye Kibungo. Kibungo niho iriya nsina wayikuye? Cyane. Nuko basanga abana barimo barwana ku mugezi batongana. Byarambabaje cyane. Biriya bintu ntabwo wabigeze. Ntabwo nzi rwose, ntabwo wambwiye wasanze. Bapfaga ibintu by'imigabane. Oh. Sinjye kure, sinjye hirya. Nuko byagenze. Gusa bikurikire, basanzwe barimo batongana ku mugezi kandi bamubitsa ibintu by'imigabane. Nicyo kintu bapfaga pe. Ese ni ibyo ngibyo? Oh, ibyo byo rwose ingenzi abikurikiranira hafi, kuko ndumva bose ibyo bahawe umunani mu rwego twabiteguyemo rwose. Sawa, urakoze. Nuko rero, nuko rero icyo natekereje, hari igihe ababyeyi mujye muteranya abana kubera ko umwe ukuriye neza undi agakura nabi, ugashaka guhita ubigaragaza. Ariko biriya bintu ni umurage mubi mu bana, kuko ubasize umurage wo kuryama. Rero ugerageze ubahuze, ubunge, utazasiga rwose abana baryama. Umva rero Egide, ibibazo by'abo bana banjye ntabwo bikureba, turumvikana? Abo bana ubihorere, ahubwo ngewe hari uburyo nzabikurikirana nitonze, urumva? Kandi rero nzanabyikemurira. Ni byiza. Ariko rero ntibikubuze kugenda unabikurikirana gahoro gahoro nawe. Ndabizi neza ko uri umugabo mwiza, ariko ni ukuri kose jya ugerageza wumve n'abantu. Ntabwo igihanga kimwe cyigira inama. Gusa abantu bose bakugira inama barakwanga. Ariko umugore we umubwira iki? Ariko ubona ko nta bwenge ngira ku buryo ushobora gutekereza ikintu kizima? Njye ntabwo navuze ko utagira Hoya. ubwenge. Hoya, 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 hoya. Yego, uze rero urugo rwawe byo sinabyivangamo, ariko urabizi wabaye umuturanyi, umusaza, waratureze turakura, twagufataga nk'umubyeyi wagiye kutugira inama kuri uno musozi. Rero ugerageza mu misazire wo gusiga umurage mubi mu bana. Gerageza abana ubafate nk'abana bamwe, ubaringagize, wumve ko abana bose ni kimwe. N'uwaba yaragukoreye nabi ni umwana nyine, ntabwo abana bose bashobora kugendera mu murongo umwe. Ni byiza ko rero abana bafata ukabegeranya, ukabagira inama, aho nawe wakosheje ukemera ikosa, kuko n'abana barumva. Uze sawa rero. Ikinze. Uzabegeranye Urenze irembo. ubaganirize. Ndihuse ariko nzagaruka tubiganireho Yego neza. rwose nkunda Hamagara musigare amahoro. Namwe kandi Yego, yego. mwakoze cyane. Yego nawe. Nukora reka. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Uraho neza, Kabudesi? Amakuru yanyu? Ewe, turaho. Muraho neza, amahoro, yego. Ese ko wabuze? Washizemo. Nashizemo. Amakuru yoha? Ni meza, ni meza. Yego ko Mana yanjye, ariko ko mwabuze? We, ntabwo twabuze. Banza ugaburira nabi. Ni karibu. Aho iya, ntabwo ngabura nabi, turya nabi cyane. Se Kabudensiyo yabaye utakivuga mugongo? Maze iminsi mu nduru hano. Yohana, uzi ko ashaka ngo tugurishe isambu? Urisha iki? Isambu y'abana bacu. Hanyuma mukagurikiza. Mana yanjye, nziza, imbabazi zawe nziza kuri twe. Satani umwambura ubutwari bwose. Sora, Sora, urambaza? Mba mwana, wogeje bya byumba se? Umva, n'ikindi gihe utazongera kumbwira akazi ko gukora, jya ugakora wowe bahaye ibikingi. Uri kunyumva neza? Kandi wowe ukorera umwana wawe. N'ikindi gihe nakuvomeye amazi, byose ubikore nawe. Wese ntabwo wagira imirimo wakora mu rugo. Igihe nzabyarira nzamukorera. Wowe mu gihe wamubyaye mukorere. None se ndamukorera aha? Ariko si aha, ni mu rugo iwacu, ntabwo ari iwacu. Ni Ntabwo ari iwanyu. iwanjye. Ni Ntabwo ari iwanjye nawe Ni rero iwanyu. wakora. Nibinakunanira uhamagare nyoko agufashe. Va Kabudesi, wari umuturanyi wacu, kandi rwose inama zawe ntabwo twazanga. Njyewe urabona iyi nzu yacu ko iteye, turashaka kuyisana. Nari ifite igitekerezo cy'uko twagurisha agaterasi kamwe hariya hepfo muri iriya sambu yacu. Hariya mbere? Harya hepfo nyine, ariko nyine ni ahantu hari ahagana hirya. Noneho ndamubwiye ntitugurishe aka gatarasi twasana ino nzu. Ati wapi, ngo ahubwo ngo nitugurishe inka, kandi inka twari dufite aha ngaha yafumbiraga nyine iyo sambu yose yari isigaye, avuga ngo nitugurishe isambu. Kuri numvaga ako gatarasi tukagurishije ntacyo kahungabanya ku isambu dufite, kandi kadufasha nyine kuba twasana iyi nzu yacu n'inka tutanayigurishije. Ni icyo ngicyo turi mu gupfa rwose, nta kindi. Waranyumvisha kugurisha inka, kandi inka niyo dufite n'imwe, isambu ntizafumbirwa. Icyo ngicyo nari nzi. Ubwo koko urumva ndimo ndengera? None se Kabudensi, urabyumvira nk'icyo ibyo Yohana avuga? Ni ukuri pe, njye ntabwo mpamanya nawe. Kubera iki? Rwose pe, sinabyo. N'isi ni ukubera iki utabyemera? Isambu ni iy'abana reka. Ariko umva Yoha, ibintu Mukarwego avuga ndumva nawe bifite ishingiro. Ukwiye kubitekerezaho nk'umuntu w'umugabo. None se inka mwazagura iyindi, ariko ubutaka ni ubw'abana. Ni ukuvuga ngo mukwiye gushyiramo imbaraga, mugakora, mukagura iyindi nka. Ariko si ubutaka bw'iki gihe muzabukura hehe? Ndumva uko wakora kose, inka ni umutungo urengera urugo. Uriya ukena ifite itungo rikakugoboka, ariko ntukena ufite isambu ngo ikugoboke, kuko uzayiraga abana nabo bayirajya ababo. Umva rero Mukarwego, njyewe ibyo bintu ntabwo rwose nigeze mbyemera no kuva na mbere kose, kandi ni nabyo byambangamiye. Kereka niba hari ikindi kindi afite gishobora gutuma inka yanjye itava muri uru rugo. Hey, ariko Yoha, uti nguki? Ndakubwiye ngo ntabwo isambu izigera igurishwa. Umva iyi siga weya, nzabikora. Ugize ngo uki, Yoha? Ngo ntabwo wemeye yuko tugurisha inka? Nanjye sinabyemera, iriya sambu niteza ubyibagirwe. By'abagore mwigize, by'abagore mwigize namwe. Ariko mbega gushaka nabi! Bigize ibintu. Yewe, nanjye ngo narashatse, naherekeje abashakaga. By'abagore mwigize. Naherekeje abandi, yewe. Kunyumva neza. Nawe uri umukobwa, uzabyara. Nzabyara nyine igihe. Uzabyara. Nzamubyara. Uzabyara, uzabyara. Sora, ibi ni ibiki ndimo kumva? Baza umukobwa wawe. Njye ndi kumubwira ngo uvuga ngo umukobwa wanjye, mwese muri abana banjye. Rero ndi kumubwira Bakubwire tuza tuza uri mukuru, ni uruhe rugero wamweretse nk'umwana mukuru? Uzi imyaka uruta Solange? Nibyo ndabizi mama. Ukwiye guca bugufi ukamwereka urugero azagenderaho. Nimuhora mwitana ba mwana uvuga ngo ni umukobwa wanjye Solange. Mama, ntabwo mwishongoyeho, genda mubwiye ndetse wogeje bya byombo ahita avuga ngo ninkore igihe nkorera abana, nkorera Ariko umwana, nawe ntabwo ukwiye sinakorera umwana. kumubwira gutyo, ukwiye kumuha urugero nk'umwana mukuru. Reka ajya akora, ajya akora. Oya, oya. Igihe cyo namufashije Mukwiye gushyira namuzaniye hamwe. amazi. None abanyishongoraho ajya akora we. Ariko mama, njye mubwiye neza. Banamuhaye neza rega, baramurasa. Ariko ngo ni jyewe ngo ngukorera ngo ni jyewe ukorera umwana, ngo ni jyewe ukorera umwana, ni jyewe ngo bahaye ibikingira mu marembo ubundi umutima. Ariko mwana wanjye, urabizi ko ngukunda, tugende, ntimugajye muhora mutwana. Kuko Imana, mama nawe azi kurengera, azi kurengera. Njye sinzi buravuga ntanyurira ngo narabyaye. None se kubyara n'imirimo bihuriye hehe no gukorera mu rugo? Mama nawe rwose aba ari kurengera. Umpe imbaraga zo kurenga ibi bintu.